Yesu ashimwe bakundwa b'umwami, ndabasuhuje mu izina ry'umucunguzi wacu, mu izina risumba andi mazina, mu izina tuboneramo imbaraga, mu izina dukirizwamo, mu izina rihebuje, izina rya Yesu niryo ryonyine ryatanzwe kugira ngo abantu bazarihererwemo agakiza, niryo ryonyine ryatanzwe kugira ngo abantu bazarihererwemo imbaraga. Ndabasuhuje rero muri iryo zina, mbifurije amahoro Yesu atanga, mbifurije umugisha uva mu ijuru, mbifurije akazuba gaturuka mu ijuru, mbifurije ineza y'Imana, mbifurije umugisha w'Imana. Tugiye kuganira ijambo rigufi riboneka muri Zaburi 147, umurongo wa mbere turageza ku wa 7. Havuga ngo haleluya, kuko ari byiza kuririmbira Imana yacu ishimwe, ni iby'igikundiro kandi gushima kurayikwiriye. Uwiteka yongera kubaka Yerusalemu, ateranya abimuwe bo mu Bisirayeli, akiza abafite imitima imenetse, apfuka inguma z'imibabaro yabo, abara inyenyeri, azita amazina zose. Umwami wacu arakomeye, ni umunyembaraga nyinshi, ubwenge bwe ntibugira akagero. Uwiteka aramira abanyamubabaro, acisha abanyabyaha bugufi, akabageza hasi. Muririmbire Uwiteka, mumushimire ibyo yakoze, muririmbire ku nanga ishimwe, Imana yacu ishimwe, amen. Iri jambo rigufi tuganiriye ni ijambo ryo gushima Imana, ni ijambo ryo kugaruka mu cyizere, ni ijambo ryo kugarurira Imana icyizere, ukamenya yuko imbaraga yari ifite ejo hashize n'uyu munsi arizo igifite, kandi uko yakoraga ejo, uko yagutabaye, uko Imana yakuramiye, uko yakurahiye ikavuga ngo nzajya ngutabara, ni ukuri nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo, n'uyu munsi Imana iracyashoboye kandi iracyafite imbaraga mwene data. Hari aho ugera ukumva wihebye, hari aho ugera ukumva unaniwe, hari aho ugera ukumva nta butabazi, hari aho ugera ukumva wabivamo, ariko ndakubwira ngo uwo wakurikiye ni uwo kwizerwa, ndakubwira ngo uwo wakurikiye ni uw'imbaraga, uwo wakurikiye ni uw'ubushobozi, uwo wakurikiye afitiwe icyizere, uwo wakurikiye uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari. Umwanditsi w'Abaheburayo niko yavuze ngo uko Yesu yari ari ejo hashize, ngo n'uyu munsi niko ari, n'ejo niko azahora kugera iteka ryose. Umwanditsi wa Zaburi rero avuga ngo haleluya, ngo kuko ari byiza kuririmbira Imana yacu ishimwe. Mu bihe byose, mu makuba yacu n'ibyishimo byacu, tugomba guhora dushima Imana. Mu bibazo, mu bigeragezo, mu gusonza, mu gukena, mu kuburara, mu kubura icyo wambara, mu gutunga byinshi, mu kubona ibya mirenge, mu kubona icyubahiro, mu kubona imyanya y'ubuyobozi, muri izo ngeri zose tugomba guhora dushima Umwami. Tugomba guhora tuvuga ko Imana yera, tukavuga ko icyubahiro cyayo kigomba kuzura mu isi, tukavuga yuko ariyo yapfuye ku musaraba kugira ngo twebwe tubone ubugingo buhoraho, tukavuga yuko Imana yacu ari ifite ubushobozi, Imana yacu ari ifite uburyo bwose bwo gukemura ibibazo by'abari mu isi. Rero tugomba kuyishima, tukayiririmbira mu byiza no mu bibi. Ngo nubwo igikundiro, Imana ni iby'igikundiro kuyishima, kandi gushima birayikwiriye. Nibyo bintu byonyine tugomba guhora tuvuga. Uwiteka rero yongera kubaka Yerusalemu, ateranya abimuwe bo mu Bisirayeli. Ibyasenyutse, ibyavuyeho, aho umuntu abona byarangiye, aho twebwe twita nyuma ya zero, niho Imana igitangira gukora. Kuko igenda witegereze kuntu ngo amagufwa ajya aremwa mu nda y'umugore utwite, yarangiza amagufa akirema akaza kuvamo umwana. Ibyo ngibyo uko utamenya inzira zabyo, uko nguko niko utamenya inzira z'Imana kugira ngo yubake ubuzima bwawe. Uko utamenya uko amagufa yiteranyiriza mu nda y'umudamu utwite, niko utamenya inzira z'Imana mu gukora kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza. Ubuzima bwawe bugenda neza ryari? Iyo wubakitse mu buryo bw'umwuka. Umwuka wawe ugomba kuba wubakitse, ukaba ufite icyizere, ukaba warabazweho ubugingo buhoraho, ukaba uri umwana w'Imana, ukaba waratsindishijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Hanyuma y'ibyo ngibyo rero, ngo abo yahaye ubugingo buhoraho ntago yabima ibindi. Uwo yahaye umwana we w'ikinege ntago yamwima ibindi. Rero wowe ucitse intege, ndagutangariza itangazo rikomeye.
ucitse intege, urihebye, urabona ubuzima bwanze, urabona ibintu byanze, urabona ugeze aho wajya kwiyahuza ibiyobyabwenge, urabona ugeze aho wajya mu bindi bidakwiriye, ndakubwira ngo Yerusalemu yawe Yesu yiteguye kongera kuyubaka. Ubutunzi bwawe Yesu yongeye kongera kubwubaka. Amashuri yawe Yesu ashaka ubushake bwawe gusa arabwubaka. Ibyo ubuze byose Imana igiye kubiguhereza. Irabiguhereza gute? Kubera ko winjiye mu kirere cyo kwizera. Akiza abafite imitima imenetse, abafite imitima ishaka Imana, ngo abo ngabo abafite gusonza, ko gusonzera ubuntu bw'Imana, ko gusonzera amagambo y'Imana, ko gusonzera impumuro y'Imana, ko gusonzera amasengesho y'Imana. Abo ngabo, abo ni bande? Abo ngabo nibo Yesu ajya apfuka inguma z'imibabaro yabo. Yesu yiteguye gupfuka inguma z'imibabaro yabo. Abara inyenyeri kandi zose akazita amazina. Yesu azi imihagurukire yawe. Yesu azi imyicarire yawe. Yesu n'agashishiri kari munsi y'urutare rw'urukara Yesu aba akabona. Yesu rero arakuzi. Yesu ari kubara inyenyeri zawe, ari kubara iminyigisha yawe. Hari inyenyeri zawe zazimye. Hari ukuntu wabonaga ukabona ibintu utakibibona. Hari ukuntu wabonaga akazi kakaba katakiboneka. Hari ukuntu wabonaga mbese mu maso yawe ibyo wabonaga ibyo byarazimye. Yesu rero arimo kubara inyenyeri, izo nyenyeri kandi zose azita amazina. Hari ukuntu yita amazina, akita amazina y'akazi, akita amazina y'abana, akita amazina y'umunezero, akita amazina. Uhora urira buri munsi, agahinda karakwishe, ariko nubwo kakwishe ndakwinginga nkwibutsa yuko hari Yesu wanesheje isi. Yesu abahereza umugisha mwinshi. Reka nzi Imana tuyigarurire icyizere. Rero Uwiteka ni uwo gushimirwa, Uwiteka ni uwo kuririmbirwa. Mujye mumuririmba, kuririmba binezeza umutima. Imana rero irashoboye. Imana niyo kwiringirwa, Imana niyo kwizerwa, Imana niyo gutambirwa. Uko yari ari kera Yesu ejo n'uyu munsi niko ari. Mugarurire icyizere, we kwiheba, Yesu ari kumwe nawe. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Amen.